igitonda izuba rirashe ibyari byijimye bigatamuruka abafite amaso bakagira icyo babona izuba rimaze gukwira imisozi ku manywa ashyira amashoka abami bakatwereka imitsindire yabo agasusuruka n'icyubahiro by'ingoma nyiginya ibigwi n'ibirindiro by'umwami wayoboye agategeko u rwanda yatabatira umusore muto umwami wivuganye inyamaswa y'inka umwami wakundaga ishyaka akarwanira icyubahiro n'ishyema by'u rwanda bidasubirwaho umwami rukumbi watanze nk'umutabazi w'umucengeri urwibutso rutazibagirana mu mateka asigaye umurajya abanyarwanda abayobozi n'abategetsi ko bagomba kwikorra imitwaro y'abo bayobora ne washyizeho itegeko ry'uko gihe apfaka yakiri muto ikindi e ni uburyo kazi baciwe kubyarira ingoma abavandimwe bitanze gutabaza ari bato bameneye amaraso rwanda baharanira ko igihugu kitigarurwa n'amahanga ni na munani mu bami n'umunani bategetse urwanda ubugesera n'igisaka ni, ni bimwe mu bihugu bya kera bitari abo duce tw'u rwanda byari bihugu by'ibituranyi by'u rwanda byose bifite umugambi wo kuzatera bikigarurira rwanda ubugesera bwagiranye imishyikirano bwumvikana n'u rwanda ko na gihugu kigomba gutera ikindi ingoma ikomeye itinyitse cyane yari yiharindwanye ikarundura kabuhariwe ingabo zidasanzwe zifite umwihariko mu ntambara bakoreshaga imizinga y'inzuki abanyagisaka banze kugirana amasezerano n'imishyikirano ahubwo bagambirira gutera bakigarurira u rwanda igisaka giherere mu ntara y'iburasirazuba kigahuza uturere dutatu igisaka cya migogo hahoze ari komine rukira na rusumo ho muri kibungo ubu ni mu karere ka kirehe igisaka cya yari komine mugesera ubu ni mu karere ka ngoma igisaka cya gihunya yari komine kigarama k'abarondo na birega ubu ni mu karere ka kayonza akaba arategekwaga na kimenyi wa mbere musaya ari ariwe mwami w'igisaka afite inyota yo kwigarurira ingoma y'u rwanda rwa gasabo nyuma yo guhanuza abajyanama n'abapfumu be yasabye gushyingirwa igikomagomakazi cy'u rwanda rwobwa nyiramateke akazabyarira igisaka umwana uzigarurira u rwanda nsoro aramumwima umwami w'u rwanda wa mbere saro saa mukondo ageze mu za bukuru yatumijeho abana be rwobwa ndetse na musaza we waje kwimikwa akaba umwami bahagize abwira umukobwa we ati nushaka gushyingirwa kwa kimenyi uzagenda ubizi umutabazi w'u rwanda nuzagenda wibwira kuri umugeno usanzwe umutabazi bishatse gusobanura umuntu wemeraga kwitanga ku bushake kugira ngo amaraso ye nameneka na aho urwanda gutsinda no kwigarurira igihugu babaga bahanganye kandi aramwihanangiriza ati uramenye karinga ukurura karinga yari ingoma y'ingabe y'i rwanda naho rukurura yari ingoma y'ingabe y'igisaka samukondo kimara kuraga ingoma bwimba ahera ko aratanga kwimi ngoma y'irwanda kwa, yir kwa bwimba ni mwene nsoro wa mbere samukondo nanyira ruganzo wa mbere nyakanga uyu nyakanga yari mwene tema rya rima rya bare bagogo ryamuzora wagahuriro ka jeni rya rurenge bwimba yimye ingoma y'irwanda ahagana mu igihumbi kimwe na magana tatu na cumi na kabiri n'igihumbi kimwe magana tatu na mirongo ine na gatanu ahabwa izina ry'ubwami ruganzo wa mbere bwimba ku ngoma ya ruganzu wa mbere bwimba byahoranye nisabwa ryamushyikiwe rwobwa nyiramateke gusa ruganza akamenya umugambi wa se wo kwima kimenya umugeni umwami w'igisaka kimenya asubuku uyu mugambi we ku ngoma ya ruganzu wa mbere kimenye utarigeze agirana imishyikirano n'umubano n'u rwanda yaje kugirwa inama yo kwibanisha bya nyiraroreshwa na nk'urukumbi nyirarume wa ruganzu na rwobwa akaba na musaza wa nyiraruganzi wa mbere nyakanga umugabekazi Kimenyi yashatse amaturo n'izindi mpano nziza abyohereza bwimba na nyakanga ndetse na nkurukumbi aciye iminsi Kimenyi yohereza abaza kumusabira rwobwa nyiramateke rwobwa amaze kubwirwa na musaza we imigambi mibisha ya Kimenyi ndetse n'uburyo yaburiwe na Sensoro rwobwa yasabye musaza we ruganzu kumureka akajya gukingirwa mu gisaka karongorwa na Kimenyi wa mbere musaya hato bataza kubyara ingo wifuzag icyo gihe ruganzu wa mbere bwimba yaje kumvikana na mushiki we rwobwa kutazabyarana n'umwami w'igisaka umwana w'umuhungu kugira ngo atazatera urwanda ndetse biza kugeraho yemeza ko aziyahura bidatinze igihe kugeza ubwo kuri musaza w'umwami wa mbere bwimba w'i rwanda ati ndatwite yari yarasezeranye ko atazabyarira igisaka umwana w'umuhungu akaba ari we yaratwite ruganza akibyumva yihutira gushaka umutabazi w'umucengeri uzapfa mbere ya rwobwa indagu zerera nk'urukumbi musaza w'umugabekazi nyakanga ahanagira ngo mbibutse ko mu gisaka barangwaga n'imigenzi inyuranye kugendera ku gataro ubuvubyi kuraguza no kubandwa kurogesha amahembe kwabura imirima ndetse n'amarozi kubera ubwoba bwinshi nk'urukumbi umwenda wo guzerekanye twavuze haruguru yaranze ahubwo yiyituge amatugu ngo uri mu kibuno avuga ko arwaye adashobora gutabarira igihugu afite imiziro byongeye hati sindi wo gutabarana ibyo byag bakwe ruganz wa mbere aramusubiza ati niba ufite imiziro ibyo nibyo byiza ukagenda ukandz inka zabo nazo zikarwara indwara urwaye nkurukumbi aranga arirahira ko atazamenera urwanda amaraso ibyo byarakaje cyane ruganz wa mbere abwira nyina ati imyaka gahumba abasingauasauoma yabonaga nyina ukomoka basinga ari ugmbaniye urwanda agakingira igisaka ndetse akoshya nk'urukumbi musaza we kwanga inshingano z'ubutabazi urwanda rukabona gutsinda igisaka Indagu za kabiri zafashe umwami bwimbu bwe yiyemeza gutabara bucengeri iri akabihisha nyina ruganzu bwimba yambara ikamba ry'abatabazi asohoka mu ngoro y'igasabo aherekejwe n'abantu be ahagurutse umwe mu bajabe ajya kubwira nyakanga nyina wa ati: ruganzu arahagurutsa aragiye ariko ukuntu yambaye ntabwo nigeze mbibona nyakanga yumvise ingabo zihurura n'ingoma zisuma azikambere kuba zibijya mbere ahasanga cyenge wari wasigaye ku ngoma z'ingabe ibwami amubaza aho umwami yagiye undi amubwira ko ajye gutabara nk'umucengeri nyakanga yumvise umvise ibyo aratakati ni mujye kumugarura harajya yundi ntabwo twakamenye ko ariwe uzigirayo ino ye igenda yiruka ijyana umweke gutambika mu nzira iti: “ nyakanga ngo nurengwa uyu mweke ugaruke nonaha harajyayo nk'urukumbu bwe cyangwa n'ibinanirana nyakanga yigire y'ubwe umweke nta kenda kajya kumera nk'umushumi bakenyezaga umwenda kugira ngo ubafate mu nda cyarazira gake kazizigwa ko umuntu arenga umweko wa nyina ruganzu yarawusimbutse arawurenga yasanze aho gutatira igihugu yambariye ikamba ry'ubugabe yarenga ku muziro w'umweko agira ati umusindi yarenza akarwa akarwa mu kinyarwanda cya kera kari agasozi nk'uko ubumurwa ari umusozi umwami yubatseho cyangwa ikirwa kikaba umusozi ukikijwe n'amazi mpande zose umusindi yarenza akarwa bisobanuye ko icyo ngiye gukora nabanje kugitekerezaho neza ubwo natangiye nta inyuma niyo byagenda gute ibyo ahanini byaterwaga nuko nta mutabazi umucengera usubiza amaso inyuma iyo yahagurutse yambaye agenda arangamiye imbere ye gusa atinyuriye ingoma ruganzu ni mwana yagiraga yakomeje iyo ubuganza ari nako ahiga inyamaswa mu buganza bwose ategereje kumenya igihe umugore we azabyarira mu ijoro rimwe haza ingwe ihagarara hejuru y’imyugariro y'urugo yari acumbitsemo ingwiza isatira aho bari baganditse ruganzu ayikubise amaso asohokana umuheto we n'umwambi umwe gusa ayihamisha umwambi umwe irapfa bukeye barayibaga uruhu rwayo bararubamba ruganzu yamaze iminsi kuri uwo musozi witwaga tabirago bukeye abona nk'urukumbi musaza w'umugabekazi umwe wanze gutabarira igihugu araje azamusaba imbabazi amubwira ko noneho yemeye gutabara nk'umutabazi aho kumubabarira ahubwo ruganzu yahise yaca iteka ry'uko ubwoko bw'abasinga butazongera gutanga umugabekazi ukundi nyirauruganza wa mbere nyakanga niwe mugabe kazi wa nyuma ni kazi nibwo abasinga bavuye ku ngoma nk'urukumbi ari kubura arataha umunsi urihirikaburaca ruganza abwirwa na kenge wari umuzaniye inkunu nziza k'umugore we nyakiyaga mwene ndiga rwego serwego yebarusa umwana w'umuhungu atungutse Ruganza ruganzati uracyakomaho gakeye irakomaho imisozi yanjye ya kayanga na karagari irakomaho imisozi yanjye ya rutunga na gasabo amahoro imisozi yanjye ya gisasa na bumbogo ya gicaca na gikomero iri hagati y'ubwana cyambwe n'ubuganza abasinga bayinywemo narayihararukwa ati yose iraho amahoro. Ruganza ati: aracyakomaho umugore wanjye nyakiyaga kenshi ati aracyakomaho kandi yarabyaye yabyaye umwana w'umuhungu ruganza ati twagize n'imana dore natwe twamuboneye ingobyi amuha ruhu rwingwe ati ngiye ingobyi ye kandi muzamwiterwe ategeka gitandura kujya kwita umwana izina bukeye barazinduka cyane bajya mu hamwe n'abandi biru ruganzu ategeka ko cyenge asigara ategeka u rwanda akarubera nk'umwami mu gihe rugwa atarakura ngo yitegekere ibyo ahanini akabigira gutinya ko bagomba bazicarwe bashaka kumubuza ingoma nyaruhunguru na gitandura bategekwa kumubera abiro bagahamya ko ari we ruganzo wa mbere yaraze urwanda rwanda ibintu byose bimaze gushyirwa mu buryo ruganza arakomeza aratabara ageze mu buganza bwo hafi ya munyaga yinjira mu gihugu cya kimenyi mu gisaka amaze kugandika bukeye abanyagisaka babyutse umuhigo batazi ko batewe ruganzo yatanze itegeko ryo gutangiza imirwano abanyarwanda babikuruzaho umwiyenzo wo kurwana abanyagisaka ntibakamenye ko Ruganzu yaje nk'umutabazi kuko iyo babimenye ntabwo bari kwemera kwemerwa niba dore ngo urugamba rurahinda hagati y'u rwanda n'abanyagisaka imyambi amacumu ibisoko reka sinakubwira kuri nkungu na munyaga aho niho habereye isibaniro ry'intambara ibyatsi baraharenganira maze umwami w'u rwanda ruganze wa mbere bwimba ku bwende bwe ajya imbere y'imvura y'imyambi yaraswaga n'abahigi b'abanyagisaka agwa mu bwiza bwa na munyaga umwami watabaye akira umusore muto yacunguye u rwanda wa mutabazi wakundaga akagira ishyaka bayagiraga yemeye guhara amagara ye akamenera amaraso ye ku bw'igihugu cyamubyaye ruganze wa mbere bwimba atanga cyo agwa ku rugamba nk'umucengeri igihe cyari kigeze ko rwobwa nawe atabarira u rwanda inkuru igeze kwa kimenyi azaguho zarwobwa amuzanira ingoma ye rukurura ayimushyira imbere ati ruganzu yapfuye yicwa n'abahigi batari bazi ko ari we amuha ingoma ye rukurura rwobwa aba ari guzayima yongera ati ubwo ruganza adasize umwana nushaka kujye kwima ingoma y'i rwanda iwanyu zagufasha kuvanamo abatavuka mu ndimwe na ruganzu akibivuga ku kurwuririro arasimbuka yikoza ibico aramanuka ku kubitinda yatwite kurusike rwarukurura yendaga kwibaruka kandi yarakuriwe umwana we amugwamo gutyo na we ahwera rwobwa atabarira ingoma y'i rwanda hamwe na musaza we batyo mu rwanda hima cyenge nk'uko byategetswe na ruganzu mu gihe umwana we cyangwa igikomangoma cy'u rwanda rugwe atari yakura ya cyenge niww ari uri ku ngoma y'i rwanda ari nako abanyarwanda nta gushidikanya ko batsinze igisaka bakamenerayo amaraso y'abatabazi babiri bakomeye kandi ari amaraso ya cyame nkakoze na kubana natwe muri kino kiganiro cy'uyu munsi nahatugisubukiye njye ndihakhize imana imwe shalom